Alhamdulillah Rabbil Alamin, nishimwe wassalatu wassalamu ala rasulina sallallahu alayhi wa sallam, amasengesho meza ndetse n'amahoro bishakare ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi ndetse n'umuryango we wa ashabihi n'abasangirangendo be wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, nabo uzagira ikirenge mu cyabo kuzageza ku munsi w'imperuka. Al-fiqh, isomo ryacu rya fiqhi, icyicaro cya gatandatu, aho tugiye kureba ibyahumanye. Mbere ko tureba ibyahumanye, dufungura udukubo. Icyahumanye bitandukanye n'umwanda. Benshi cyane bakunda kubyita ko najasat, najisi bivuga umwanda, ariko ntabwo ari umwanda, kubera yuko umwanda wose ntabwo ari najisi, kandi na buri najisi yose ntabwo ari umwanda. Ngo rero inyito nziza twakoresha ni icyahumanye. Turatanga nk'urugero, umuntu aramutse amennye nk'amavuta cyangwa se amata ku mwambaro we, ntabwo uwo mwambaro mu by'ukuri uba wanduye, ariko ntabwo uba uhumanye, kuko ngo uwo mwambaro umuntu ashobora kuwusengana nta kibazo, isengesho rye rikakirwa. Kimwe nk'uko umwambaro ushobora guhura n'ivumbi, uwo mwambaro uba wanduye, ariko rero ntabwo bivuga yuko uba wahumanye, uwo mwambaro ushobora kuwusengana. Kuvuga ngo rero dutandukanye cyane. Najisi bivuga icyahumanye, ntabwo bivuga ngo uri icyanduye. Dufunge udukubo. Imana Nyagasani nk'uko twabibonye mu somo ry'ubushize, yadutegetse kwisukura, aho tubwiraga ati inna Allah yuhibbu at-tawabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Imana Nyagasani ikunda abicuza, kandi Imana Nyagasani ikunda mu by'ukuri abisukura. Qur'ani isura ya 2 umurongo wa 222. Ibyahumanye rero biri amoko menshi atandukanye, ari nabyo tugiye kureba ku bushobozi bw'Imana Nyagasani subhanahu wa ta'ala. Dusaba Imana Nyagasani yuko yadufasha muri iri somo. Icyambere ni al-mayta, no kuvuga ngo umurambo. Umurambo fi istirah ulama, mu mvugo z'abamenyi, bivuga buri kintu cyose cyapfuye urupfu rw'umwimerere, no kuvuga ngo kitabazwe. Ikintu cyose cyapfuye urupfu rw'umwimerere kitabazwe, nicyo twita ko ari umurambo. Muri hadithi n'umwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam iratubwira iti buri kintu cyose cyapfuye kitabazwe, no kuvuga ko icyo kintu cyose aba ari umurambo. Umurambo rero wose uhinduka icyahumanye, usibye umurambo wa mwene Adamu. Uwo murambo wa mwene Adamu ntago ari icyahumanye. Umurambo w'ifi ndetse n'ibihore, kuvuga ngo biguruka. Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam muri hadithi ya Abu Huraira barayibajije bati ya Rasulullah, twebwe tujya mu mazi, mu by'ukuri dufite amazi makeya, turamutse tuyakoresheje no mu gutabaza, ayo mazi ashobora kutubana makeya kandi ukeneye kuyanywa. Ese twemereye kuba twakwifashisha amazi ava mu nyanja kugira ngo dutawaze, tunoge ndetse tunisukure igihe tujye gusara? Intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam iravuga ati amazi yo mu nyanja afite isuku kandi arasukura, ndetse n'ikivuye mu nyanja cyose kiba ari halali, mwamwemereye kuba mwagifungura. Buri kintu cyose, inyamaswa yose iva mu nyanja twemereye kuba twayifungura, usibye gusa inyamaswa iba rimwe iba imusozi ubundi ikaba mu nyanja, aho ngaho niho ikhtilafu na ulama, ariko izindi zose ziva mu nyanja igihe cyose, izo ngizo twemereye kuba twazifungura. Kuvuga ngo rero n'umuntu rero mwene Adamu nawe ntabwo aba ari icyahumanye. Umuntu yapfuye ushobora kumukoraho, hanyuma ugashobora wakomeza gukora isengesho ryawe nta kibazo. Icya kabiri ni nanone ibikomoka, ari ikintu wenda cyapfuye nk'ihene yamaze gupfa, abantu bashobora kuba bakoraho urwo ruhu rwayo cyangwa se amagufwa yayo, hanyuma bakaba bagira icyo bayakoresha mu buzima bwabo bwa buri munsi. Intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabonye umurambo w'ihene, abwira abasangirangendo ati si kuki mutawukoresheje? Intumwa y'Imana barasubiza ati intumwa y'Imana, uzi kuri yapfuye n'umurambo? Intumwa y'Imana avuga ati icyo mwabujijwe ni ukuyirya, kuba mwayifungura, ariko kuba mwakoresha ibivuye muri uyu murambo mushobora byemerewe, kuvuga ngo nk'amagufwa cyangwa se n'uruhu rwayo cyangwa se amahembe yayo n'ibindi nk'ibyo. Ikindi nanone rero dushobora
kuvuga ni kuvuga ngo ni udusimba dutoya tutagira amaraso y'umutuku, ibyo twakwita tuvuga ngo nk'isazi igira amaraso ariko amaraso yo ntabwo ari umutuku. ibyo rero mu mvugo y'Abarabu ibyo bumvaga iyo babwiraga ati amaraso, bumvaga ko ari amaraso nyine y'umutuku ariyo twita ku maraso, kubera ko baravuga ati ngo ni buri kintu cyose kidafite amaraso. ariko iyo urebye nk'umubu cyangwa se isazi cyangwa se inigwa habiri nyinshi ziba zifite amaraso, nubwo amaraso yayo aba atarifite irangi ry'umutuku. ni ukuvuga ngo rero utwo nigwa habiri, isazi, imibu n'ibindi byose biguruka, ibyo byose bifite umwihariko w'uko ari imirambo, ariko ikaba ari imirambo idahumanye. kuvuga ngo nk'isenene iyo yapfuye ushobora kuyirya no kuyikoraho, ntabwo nta kibazo uhura nacyo. ibyo rero ni ukuvuga ngo umurambo wose rero ni icyahumanye, usibye umurambo we biva mu mazi, umurambo wa mwene Adamu ndetse n'ibihore ndetse n'inigwa habiri n'ibindi bidafite amaraso y'umutuku. hanyuma najisi cyangwa se icyahumanye cya kabiri ni amaraso, ariko akaba ari amaraso atemba. intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yigishije abantu ko ari amaraso atemba, kubera yuko ku gihe cy'intumwa y'Imana dufite hadith ya Aisha tubwira ati twajyaga turya inyama zijenga amaraso ku gihe cy'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, kandi ntabwo yitubuzaga. ni ukuvuga ngo rero amaraso atemba niyo yonyine aba ahindukana najisi. rimwe na rimwe abasanganira bajyaga basenga, ariko bagasenga bafite n'ibikomere. ibyo bikomere igihe cyose amaraso atabaga ari kuva, ntabwo byabaga ari umwanda cyangwa ntabwo yabaga ari icyahumanye. uvuga ngo rero amaraso makeya cyane, makeya niyo yabatemba, ariko ari amaraso make cyane, cyangwa se akaba ari amaraso ajenze wenda mu gikomere cyangwa se mu nyama n'ibindi nk'ibyo ngibyo. aya maraso ntabwo tuyita ko ari icyahumanye, kubera yuko aya Nyagasani subhanahu wa ta'ala iboneka muri surat al-An'am, inyamaswa. ni ukuvuga ngo isura ya 6 umurongo w'145, Imana Nyagasani atubwira iti qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'amin yat'amu illa an yakuna maytatan aw damman masfuhan. ntabyo mu by'Imana Nyagasani yampishuriye bibujijwe nshobora gufungura, ntago mu by'ukuri byose biranziruriwe, usibye gusa umurambo, ni ukuvuga ngo ikipfishije kitabazwe, awudama masfuha cyangwa se amaraso atemba, aw lahmi khinzir cyangwa se inyama y'ingurube, fa innahu rijsun, kubera yuko nayo ari icyahumanye. ni ukuvuga ngo rero amaraso agaragara atemba, ayo ngayo nayo ari mu byo twita icyahumanye. ariko kuba umuntu wenda yakwishima akavaho uturaso dukeya wenda tutembaho dukeya, utwo ngutwo ntabwo twangiza, ntabwo ari icyahumanye. cyangwa se kuba umuntu yakwica umubu wari umaze kumunywa amaraso, hanyuma akabona amaraso ku mwambaro we, ntabwo ayo maraso mu by'ukuri ahinduka icyahumanye, keretse ari amaraso menshi atemba. icya 3 mu byahumanye ni lahmun khinzir, ni inyama y'ingurube. inyama y'ingurube, ni ukuvuga ngo inyama y'ingurube nicyo kintu twita ko ari icyahumanye, ariko ubwoyo bwayo cyangwa se amacandwe yayo cyangwa se umunwa wayo kuba wagukoraho ntabwo byinjira mu byo twakwita ko ari icyahumanye. icyabujijwe Imana Nyagasani subhanahu wa ta'ala yaragikoresheje muri aya lahmun khinzir, ni inyama y'ingurube, ntabwo ari ubwoya bwayo cyangwa se iki. dufungura udukubo, ingurube twebwe abayisilamu turayikunda kubera ko ari ikiremwa cy'Imana Nyagasani subhanahu wa ta'ala. icyabujijwe gusa ni ukuyirya, kuyifungura, aho kuba wayibona rero ukayikubita cyangwa se ukayivuma cyangwa se ukayirukankana cyangwa se ukayica cyangwa se ukaba wabona yaguye nko mu mwobo, ntube wayikura muri uwo mwobo, aho ngaho uba ukosheje. icyubujijwe gusa nk'umuyisilamu ni ukuyorora, kuyigurisha, kuyigaburira abantu, ndetse no kwicaraho barimo barayirya, cyangwa se ugafasha abantu kuyigira gute, kuyorora. ariko rero nko kuba uri nk'umuganga, ingurube ikaba yakomeretse ukaba wayivura, atari ukuyivura ukora muri koperative, uri umuveterineri uzivura kugira ngo abantu bazirye, aho ngaho birabujijwe kubera ko biba biryanya mu kuyifungura. ariko kuba ari itungo riri mu nzira wenda ukabona imodoka yayigonze, uri umuveterineri ushobora kuyivura, nta kibazo dufite, nta kibazo uhuye nacyo mu idini. dufunge udukubo.
ikindi rero cyahumanye ni ibiva mu mubiri w'umuntu, ari ibiva hejuru, ni ukuvuga ngo ibirutsi cyangwa se biva mu nzira ebyiri z'ubwambure nk'inkari ndetse n'amazirantoki. Duprese wenda hari abantu bumva ngo amazirantoki ntabwo bazi icyo ari cyo. Amazirantoki ni amabyi, ariko ntabwo tuzongera gukoresha iryo jambo, tuzajya amazirantoki inshallah. Ni ukuvuga ngo rero ikiva mu mubiri w'umuntu, haba ibirutsi biva mu nzira yo hejuru cyangwa se ibiva mu nzira zo hasi ebyiri z'ubwambure, ari inkari ndetse n'amazirantoki, nabyo ni icyahumanye. Hanyuma hakaza mu bindi byahumanye, hakaza ibyo twita amasohoro, ariko y'ubwoko bubiri gusa. Ubwoko bwa gatatu bwo tuza kuvuga ntabwo mu by'ukuri ayo masohoro ari icyahumanye. Amasohoro rero yahumanye, aya mbere nayo twita alwadiyo. Alwadiyo ni ukuvuga ngo ni amazi asohoka mu mubiri w'umuntu nk'igihe yikaniriye. Ni ukuvuga ngo ikikubwira ayo masohoro ni ameze nk'amazi, ni ukuvuga ngo ntabwo amatira kandi aba abonerana. Ni ukuvuga ngo aba ameze nk'amazi asanzwe. Rimwe na rimwe ntabwo biba kuri buri muntu wese, ariko hari abantu bibabaho wenda yikaniriye cyangwa se akoze nk'ikintu icyo ari cyo cyose kimusaba ingufu, ugasanga mu by'ukuri hari ayo mazi ameze gute, aba abonerana kandi atamatira. Hakaza ibyo twita almadhiyu. Almadhiyu yo nayo ni icyahumanye. Ni ukuvuga ngo ni amazi asohoka mu mubiri w'umuntu igihe yagize ibyiyumviro mu gishyushyamubiri. Kuvuga ngo wenda yarose ariko ntiyasohora. Amadhiyu asohoka mbere y'amasohoro na nyuma y'amasohoro. Ni ukuvuga ngo ibiyanga ni ibihe, abamatira kandi abonerana. Twavuga wenda ni nk'ibimyira by'umuntu utwaye ibicurane, ku buryo biba bireduka, bimatira kandi bibonerana. Ibyo ngibyo ni byo twita madhiyu. Bisohoka igihe wenda nk'amasohoro yandi agiye gusohoka, yandi y'umweru, ni ukuvuga ngo mbere yayo cyangwa se nyuma yayo. Hari n'abantu bagira ubwo burwayi, ashobora kuba arenda, tubabita umuntu nyine urwaye ubwo burwayi, akaba akunda kubigira cyane. Nk'ariyo umukwe w'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yajyaga bigira. Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam imubwira ati ajye asukura ubwambure bwe mu gihe cyose agiye gusari, hanyuma asari. Iyo byamanuka ari gusari, icyo gihe nta kibazo. Ni ukuvuga ngo alwadiyu n'amadhi, cyangwa se mu yindi mvugo y'icyarabu bavuga ati walwadiyu walmadhiyu, nabyo byose izo ebyiri ziremewe, ariko muri hadith bakoresha madhiyu cyane. Ibyo rero bibiri bifite hukumu nk'iy'inkari. Iyo byasohotse mu bwambure ugomba koza aho byanyuze, hanyuma ukongera ugatabaza. N'amadhiyu igihe wabonye byaje wenda byasohotse biza mu mwenda wawe w'imbere nka suvetuma, iyo bisanzemo rero bigira hukumu nk'iy'inkari. Ni ukuvuga ngo rero ni kimwe n'ibindi byose bisohoka mu bwambure bwawe, mu gitsina cyawe, ariko atari amasohoro. Ni ukuvuga ngo hari igihe wenda umuntu ashaka gukora nko kugira ibyo bitekerezo mu gishyushyamubiri, cyangwa se akaba yamaze gukora imibonano n'umugore we, nyuma yaho akaza kwibona yamaze no koga rwose ko mu bwambure bambaye mu mwenda we w'imbere harimo madhi. Icyo gihe ugomba kumenya yuko bifite hukumu nk'iy'inkari, ni itegeko nk'iy'inkari. Ubwo urahoza gusa ukahadodobereza amazi, hanyuma ugasara. Hanyuma hakaza urwego rwa gatatu rero twavuze, ariko twita almaniyu. Almaniyu byo bivuga ayo masohoro nayo afite inyito rusange, twavuze mani y'amazi twita ko ari ay'ubuzima. Ayo rero ibiranga ni ibihe? Asohoka hari ibyumviro bishyushyamubiri byinshi, kandi nanone akaba ari umweru, kandi nanone amatira. Asohoka ari umweru kandi amatira, ndetse agasohoka adudubiranyije. Ni ukuvuga ngo rero ayo ngayo rero ni nayo twita burya ko ariyo twita ngo umuntu ngo yarangije mu gihe cy'imibonano. Twita ko umuntu ngo yarangije cyangwa se yakoze ejaculation igihe ayo ngayo yaje. Ni ukuvuga ngo rero isomo ryacu ry'uyu munsi rirangiriye aho ngaho. Ku bushobozi bw'Imana Nyagasani Subhanahu wa Ta'ala turakomerezaho irindi ryerekana nanone
ibindi byahumanye ku bushobozi bw'Imana Nyagasani Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.